Shop ni showroom ya y'abahanzi batandukanye batsindiye mu irushanwa rya Art Rwanda Umuhanzi ritegurwa na Nimbuto Foundation mu kufatanya na Ministeri y'Urubyiruko n'Umuco ndetse na HALC. Yatangiye mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi, akaba ari showroom irimo ibihangano bitandukanye by'abo bahanzi. Ni abahanzi barenga 65 bose bakaba barimo hano bafitemo ibihangano byabo bigiye bitandukanye bose uko ari barenga 65. Abantu baraza biri ku kigero gishimishije unageranyije n'igihe tumaze ndetse n'ibihe turimo bitoroshye bya COVID. Impression ya mbere abantu barishima ko hari abantu batazi ko abanyarwanda benshi ntabwo bari bazi ko hari urubyiruko rufite impano nk'izi zitangaje, kuko ibintu biri hano bikorerwa hano ni ibintu byiza cyane bibereye ijisho, haba ndetse no mu bumenyi n'uburyo bikozemo. Kugira ngo painting ihabwe icyo giciro biterwa n'ubunini, biterwa n'ibintu byinshi, harimo size yacyo, ukuntu kiba kingana, hariho content y'igishushanyo kiriho, ibyo byose n'umwanya ndetse kiba cyaratwaye kugira ngo kibe kuba cyajya ku isoko cyujuje ibisabwa byose. Ni abartiste nyine, uburyo umuntu wakoze ikintu ni nawe ubuzi imbaraga n'ingufu byose biba byaramutwaye, bashyiraho bagena ibiciro, ariko ndetse natwe tuba tubareberera nabo tukabafasha, kuko natwe tuba turi kuri tere turafatikanya tugashyira hamwe tukareba ibihangano byacu ndetse na products ziri hano zose. Dufite online platform, dufite website ya Art Rwanda Ubuhanzi, tukagira ndetse n'ama account kuri social media zitandukanye, Twitter, Instagram ndetse na Facebook. Aho hose rero turi gutekereza ku buryo bwa delivery, kuko turashaka ko impano ibyakozwe n'abana b'abanyarwanda nabwo bigera ku isi hose, bakabimenya ko abanyarwanda bafite impano kandi hari ibyo bakora byiza bishimishije. Ubwo buryo turi kubutekerezaho, turizera neza ko mu minsi iri imbere bishobora kuzabageraho. Ariko hano mu Rwanda turakora, dufite social media platform, dufite website Art Rwanda Ubuhanzi zikora mu Rwanda, aho ubwo buryo bwo burahari. Ikintu cya mbere nasaba abanyarwanda ni ugushyigikira impano. Hari abumva ko impano ari ibintu ngo ni igishushanyo gusa n'iki, ariko message buri muntu wese undi uwo ari we wese yatanga no mu mpano ye arayitanga, kandi ikagera ku bantu benshi, ikagira n'akamaro. Ni ugushyigikira impano z'abanyarwanda dufite kugira ngo nabo zibashe kubateza imbere, se twese n'abanyarwanda bitugirira akamaro. Showroom ya Art Rwanda Ubuhanzi iri mu nyubako ya KBC iherereye ku Kimihurura, ikaba iri kuri floor ya mbere kuri block A. Igira ama block menshi atandukanye, ariko ni block A first floor. Nkaba mbashishikariza bazaza ari benshi abanyarwanda babashe kureba impano zitandukanye z'abana b'abanyarwanda.